Mutsa mwese nshuti bakundwa mu mwami Yesu, nshuti za twibature. Ndabaramutsa kandi mbifuriza umunsi mwiza. Nyemera dusengane muri isengesho. Ijambo dusanga muri Esteri 9 umurongo wa mbere. Ijambo ravuga ngo icyo gihe abanzi b'Abayuda bibwiraga ko bagiye kubagiraho ubasha, ariko birahinduka. Abayuda bari bo bagira ubasha ku banzi babo. Uyu rero munsi cyangwa se iki gitondo kuri kino cyumweru ni cyumweru cyo guhabwa imbaraga hejuru y'ababisha bawe. Imana ikaguha ubundi bubasha cyangwa se izindi mbaraga mu izina rya Yesu, niko Mwuka aduhishuri. Byabayeho kenshi ubwo ingabo z'Abasiriya zahagurukaga kugira ngo zize kurwanya ubwoko bw'Imana. Umuhanuzi Elisa Imana ikamuhishurira agatanga amakuru ku gihe, noneho izo ngabo bakazifungira imipaka. Izo ngabo rero ngo zifatwa n'uburakari bwinshi kuko uyu muhanuzi yagaragazaga imipango yazo, bagambira uburyo bajya kwica uwo muhanuzi cyangwa se kumugirira nabi. Mu gihe bari bahagurutse baza, iyo nkuru turayizi uburyo baje, Gehazi ababonye abwira Elisa ati turapfuye databuja, ibintu birakomeye noneho akacu karashobotse. Icyabaye ni iki? Biravuga ngo nuko muri uwo mwanya umuhanuzi Elisa asengera Gehazi aramubwira ngo ingabo zitugose zifite imbaraga kuruta izabariye. Ndugira nkwibutse ko ingabo zitugose, ingabo zo mu ijuru zifite imbaraga kuruta za Satani. Niyo mpamvu Yohana wa mbere 4:4 yavuze ngo bana bato muri ab'Imana babandi mwarabanesheje kuko uri muri mwe afite imbaraga kuruta uri mu bisi. Reka dusenge umunsi, turasenga umwanya muto kuko turakomeza mu kanya mu materaniro mu kanya saa yine. Data turagushimye mu izina rya Yesu, singiye umuntu nkurikiye imbaraga zawe zibane nawe. Biravangwa nuko Elisa ngo asengere Gehazi ngo Imana imukore ku maso. Gehazi ngo asanga ingabo zimugose cyangwa se ingabo z'Imana ziri kumwe nabo zirarutiza Abasiriya. Bahageze umuhanuzi Elisa ategeka ko bahuma amaso ngo batwara aho bashaka. Ntibamugeraho ngo abatwara abashyira umwami ati dore za ngabo ngizi. Haleluya. Reka nawe uyu munsi Imana iguhe ububasha hejuru y'ibyakurwanyaga. Ndasenze ngo ikiganza cyiza cy'Uwiteka kikubeho. Twibature amavuta Yesu abane nawe, imbaraga za Yesu zibe ku buzima bwawe, ubu mutsinzi ndetse no kurushaho gutsindwa, kunanizwa birangire nonaha. Mu izina rya Yesu, imigambi y'abanzi bawe y'uyu munsi izaza Uwiteka yiburijemo. Amen. Kavuge ngo shalom, turungira mu kanya mu materaniro kuri iki cyumweru. Bye bye.